zacu twiremero munezero tananira babiri bakundana na budaza basangira kabisi nagahiye bagakabye inzozi mwisi biremeye. Allo? Oui. Uraho mwana wa? Yego amakuru yawe David. Aha. Ya ntago byoroshye. Uzi ukuntu ameze. Yarananutse. Ntushobora kumumenya pe. Karame. Urumva se Joje yangiriye ihe inama kandi atakivugana na Tatiana. Erega Tatiana nta muntu n'umwe akivugisha. Yaracecetse pe ntawe uzi ikibazo afite. Ahubwo anteye impungenge zikomeye. Biriya bintu bishobora kumutera ibibazo bikomeye cyane. Kandi uribuka ko ari ubwa kabiri agize deception. Uribuka ibyo na Marvin. Uribuka igihe nakubwiraga ko nifuza ko yakundana na Tajino akansubiza ko batari ku rwego rumwe. None ageze igihe cyo kumukunda undi nawe atamushaka. Erega mayi hari n'undi muhungu witwa Serge dukorana muri business ya Benze ngo ni umuturagera. Aha. Ntabwo byoroshye nyine nawe urabyumva. Ese. Cyaba ari igitekerezo cyiza cyane pe. Ubwo rero muvugane uraza kumbwira icyo mwagezeho. Kuko rwose uriya mushiki wawe nteye impungenge zikomeye cyane. Wenda aramutse avuye hano yakwibagirwa biriya bintu byose. Sibyo? Ngaho rero uramuke. Ubwo uraza kumbwira mu gitondo ibyo mwagezeho. Yego urakoze cyane. Ijoro ryiza. Kurira kurutire kuza na karakazu karimo urumva hano hose nyine cyose tuhaje wundi kahareba nonso wundi kwari cyo washatse kugura ikibanza kirimo akazu siko bari ko gatuma baguhenda kandi nundi at the end of the day nujya kubaka uzagasenya utangira zero cyangwa mpa nta mpamvu gwenda nokora ku kibanza kirimo akazu shaka ikibanza kisanzuye ubakire rimwe bisanzuye. I can't see me. No, I'm not going to be able to get a little bit of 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 a
Skaga, mwe se mutekereza kimwe koko? Twibyo na Davis yabimbwiye. Wende? Eh. Kandi rana. Na Davis yanuka. Basi shati nyama. Shati wa mama kuneza. Tuvuye mu nyuka. Kubo ajereka mbonye ngibyo tuzo tukihorere urumva. Tuzaba tubiganira urahanye nanye ndahari ibyo ngibyo tubireke. Korega buriya. Davis umwana mwiza. Urumva ariko nda cyamwigaho. Ndiba sonaraganya kuri yo tarashaka nyine mfite ubwoba. Ariko ibyo byo tsaye. Amagabo mwiza. Nene kana kasinya kugira ariko nk'imyaka ndacyamwigisha. Sabisha bandi. Cyangwa. Kandi ugaruka gushobora kubanze kubimbwira mu bihu. Ushaka wenda kuzampa amakuru neza ndi gushikura akantu nsomana kandi. Ubundi nganga. Nzakugira inama y'ubuntu ngiye nk'umusaza. Ah, bitwaye iki se? Akantu tuza. Mukane. Narinje kureba kuzukuru rero nari naragakumbuye. Ariko hari n'ikindi kibazo kinzanye. Icyo kibazo ntego. Humura mwana wanjye. Ntako ari ibibazo bikanganye. Kandi nta n'undi wundi nakwiyambaza usibye wowe. Ni bikize. Depora yavyaza. Mbese ndumva ari byiza. None se yabyaye bisanzwe cyangwa yabazwe? Yabazwe. Ariko afite mituweli. Imituweli arayifite. Ariko baduciye 25,000. Ariko nk'umubyeyi nkawe ubizi, urabizi ko umuntu aba afite utundi tundi akeneye. Nakundi nyine, reka mbanze ndyamishe umwana, tubyige turebe icyo gukora. Urakoze kandi. Usibye ko nyine byanze bikunze kubera ko ari Higiro naramubabariye ari na Debora naramubabariye rero ubwo umwanzuro wanjye wose kuri icyo kibazo ugomba kugaragaza ko nabubabariye koko amafaranga turayashaka kandi araboneka ntakundi yego mwana wanjye rwose uko nagutuje ugomba kugira imbabazi. Kanze turebe uko tubigenza. Oya, ikibazo kimwe guhendura ubusa. Na Bobo yakubwira uko yibona. Sibyo. Kari akazu karimo niko karimo gutuma kino kibanza gihinda. Kandi kari akazu nubwo wakavugura nta kintu cyavamo. Shaka ikibanza kirimo ubusa. And then ushakire plan yawe ushyiremo wiyubakire uko ubishaka. Ya azana gasenya kubakira. Nibyo nakugiraga nubwo yakavugura nta kintu cyavamo. Na nahantu nani mbibizi hari zigaragaza yuko ikibanza cyawe kibaje kiri safe. Wa mukomisiyoneri wanjye. Reka ze hanyuma twereke nahandi hani ngiye no mahuze. Na muna compare. Ufata umwanzuro nyuma. Mu byo ni angamire gato. Aruto narindi mariko n'ikintu cy'akibanza nakubwiraga. Bashobora kunakingana. Wanjye imbere yawe ibintu byose ni ikibazo. Ahubwo ngiye cyo natekerezaga. Kitwa tuma kuvuga nyine. Na telefone yawe. Watwereka aho handi. Nacyo tukakireba hanyuma noneho tukabihuza ngiye nkaza kubwira umwanzuro nyuma w'uko twibigenza nyine ku byose nabanje kubireba nkareba igishoboka nta kibazo rwose nawe twagira okay noneho wabwira umutari wakagenda tukajyana mu modoka imwe ntarebe okay meza kuntu muri kureba na Davis harimo akantu wajya umbabaje ukajya kunzengereza koko hari abavuze ngo kwizajya Imana n'aha ngaha kwizajya Imana hari Allô? Qui était David? Nanjye ni meza. Tatiana? Uretse ndaza kubikubwira kuri WhatsApp. Ndakwandikira kuri WhatsApp ihangane. Sawa ni byiza.
ndaza kukwandikira mu kanya. Nawe urakoze. Manzi. Kare. Cyocari hehe. Ko nabona gatameze neza yabaye iki. Shangajuje yagiye. Yagiye mu kanya aratashye. Usambwiye ngo mubabarire kuba atagusezeye. Nyine ngo yagusezera bari kumubuza kandi byarangiye yafashe icyemezo atari bugihindure. Ariko ngo nagera mu rugo arahamagara. Ibyo uvuga ni ukuri. Ngo kandi nyine Tajino yari amaze iminsi amurakariye cyane cyane. Ngo kuki atambwiye ukuri kuri Tatiana. Nyine yumva ko ari we ufite uruhare mu kuba ibibazo byose kuri Tatiana kuva yarwara. Kandi nanjye nabonaga Tajina atameze neza muri iyi minsi. Niko ufashwe nibi kiko mbona wuzuye akanyamuneza ku maso. Uff. Kuri sasa sara. Ati dasanzwe. Buriya wabukwasanga bwana Monsieur Davis. Yo kimisaje kimeze nk'amasezerano yirahe mu Burundi. Kirimo za promesse nyinshi kabuye kiri kumutuza gituma agatima kadiha ubundi ukamwenyusha. Mbo wajya ureka ayo mashyengo n'amashyushyu sinyamumenyera. Sha cyakoze reka mbwize ukuri naciye ku ruhande ntakubeshye. Sha Davis isigaye mwiyumvamo pe kuntu. Kuzo byake. Yanyerekeye message ambwiye ngo njye kwishyura ahantu. Unitonde sinihute simubuke. Nuko hari igihe wishyura nyine. Ubu tugasanga harimo ibibazo bikakugora nyuma. Voilà. Voilà. Voilà ce que je parlais. Nyine urumva? Nyine niba bwana na madame barimo barahanahana amakuru. Kubijyanye n'imitungo n'ibibanza. Aho ngaho rwose nicyo nari ntegereje. Ndimo agahenge kuko. Aha, ariko nta kibazo gihari. Nta kibazo gihari. Rwose afatira. Gusa nyine, burya abagabo byorohera umugabo kumenya umugabo mugenzi we. Kimwe nuko nanga abagore buri mugore kumenya umugore mugenzi we biroroshye cyane. Reka nzongere mutume cyangwa mwembi mbatumire. Ubundi mu challenging. Kuko ikigaragara cyo nuko first impression was good. Mwe muriyumvanamo chati, be wariye. Ngutko ariko aussi have to be careful kuko buryo umuntu umugabo watinze gushaka hari gushaka gusanga hari ikibazo reka twa kambwiza ukuri cyakoze nsanze Davis ari undi muntu ntazi umva ko mbakora n'abagira ngo iki abagabo nabavaho umva nabagize gutyo nabi. Ikibazo cyawe rero ni iki ngiki? Ni uko ushaka kumenya amakuru yose ku muntu kandi reka nkubwire si byiza gushaka kumenya umuntu ngo umucukumbe noneho harimo mukimenyana nibyo nakugarutse kutabyumvaga. Wera Tajino kubwa Tajino warahuse cyane warihuse cyane warihuse pe ntabwo wabukimenyana n'umuntu akanya iminsi mikiya mugiye a relation mutangira umubwire ngo nakoze amanyanga associer sola no kuma gufata umwanya buriya ntekereza ko Tajino nawe at the end of the day byari kuzagira akakubwira ko hari umukobwa A B Divine ateye indabikanye bivuyemo
icyo ntekereza cyangwa umugabo yari buzabikubwira ariko ntabwo ari byo yatakwakiza mu kinjiramo muri relation ugomba kuba umwanya ariko reka duhe amahirwe Davis I personally nzagufatira amakuru tubaze tumenye Davis ninde why this ariko nabwo nyine natagi n'ubitse guhita umuhera burundu byose umunyarwanda acumbwa neza ngo nyine you never know Tatsa wagaragaza ko tuzamenye. Shaka mbitekerezeho. Mbitekerezeho. Ndaza kuhamagara Davis mubaze gahunda afite muri weekend. Hanyuma nyine tuzahure dusangire tuganire. Gusa ntakubeshye. Bravo musigaye mukunda cyane. Cyane pe. Biriwe neza taje. Cyarabo twuko. Taje. Nari nguhamagaye ngo nkubwire ko Tatiana afite ikibazo gikomeye. None nafashe umwanzuro wo kumwohereza kwa nyirarume I Nairobi ngo abagiyeyo. Ese taje. Ubundi waruzi ko Tatiana gukunda. Ni wowe rukundo nari ntegereje Zahoru ibyishimo byanjye Jani ndagukunda Jani ndagukunda